Umukobwa abahungu batarambagiza, iyo umwe gusa aje ugira ngo akinguriye abasore bose. Rero akabashwa yo guhitamo, ujya yajya mbere nta n'umwe uragutinyuka, nawe ugeze iruhande bati mushiki wanjye ndagukunda numva twubakana. Muri ako kanya wasohoka ugahura n'abandi 10, noneho ugatangira kureba abafite amamwaye. Wa wundi waje mbere ni umwana w'umuturage, ariga apene agiye kurangiza kuri kiste cyangwa kiye, ni umwana w'umukene abona minerval ari uko Imana yakoze ibitangaza, batariko ngewe naragukunze. Deje uwo muntu okay ni keza kugasura, ariko nta reka mbe mucumbikishe, simwangira kandi simuhakanira, butegereje ndacyarimo nsenga. Noneho ndacyarimo nsenga, ugiye gukora ankete z'abariya bandi baje. Uriya ni mwene wabo wa kanaka, kanaka arya ninde? Cya kigorofa ze nuzi mwene wabo? Ariko agasura ntigapendeje. Okay, ariko bafite ifaranga. Ugacanganyikirwa ukavuga okay, nukuri mpakanya mbisengere tuzabireba, ariko deje umutima urareba isura sava, ariko se nzarya isura ega ni faranga. Noneho ukabura mutendetse iruhande, ariko agatima karaho hakaza undi nawe, undi nta faranga afite, nta mashuri, ariko ni chic, n'umwana wo mu mujyi kubita amabretere hano yakandagira, azi gusukuma kabisa ururimi rugezweho, guterete yakunegosya, ukumva ari mwiza wo gusohokana. Ye baba we, uriya we ni igitanga. Donc ni mwiza wo gusohokana. Burya haba abasore bo gusohokana, sibyo? Donc aricara akametriza ikiganiro, azi utu histoire twinshi. Wabazi wabo kumva afite mushiki umwe wabo w'iburaya niwe ubafasha, ariko okay mushiki we abiburaya niwe wafasha. Okay, ariko ahora ari chic, elegant, très chic, ufite iseko nziza cyane, ariko uwo aba afite nk'ubundi bukobwa bune yatendetse. Urabyumva? Uba liste ya 5. Warangiza ugataha, agatima gakubita ku munyamafaranga mubi, umusongarere mwiza, umwana wiga w'umukene, none ukavangirwa mu mutwe, ugatangira gukompara. Nijya kuri wa mafaranga uriya muri iriya nzu ntibazabura icyo baduha, kandi ukabona ari dynamique, aza rwose yaza mwatandukanaga gusigira 50,000, agataha. Urya mu mujyi wakaza abandi bakobwa bamukubona baca kiriya cyane wagikuye. Donc histoire ikaba histoire. Nabate yewe turimo turabisengera, mwe musengere gusa. Donc ni mwiza wo gusohokana, ariko nawe wareba avenir ukabona atari, ariko quand même ni présentable, très chic. Wa wundi akaza, wa wundi wo kuri kiye, ubwo nta urwa moto nahimana, ugategeza ko aguha fanta ntayafite, ariko yakubwije ukuri ngewe rega buriya tante niwe udufasha twatureye imfubyi, ariko akaba umuhanga ku ishuri, afite ibinota, aradistenga, ukabona mu bandi bose ntashobora kugutrompa, ariko ni umukene. Ugatangira gukompara sasa ubuzima, ko kanaka we yarongowe n'uriya mubi, ntibariho, sibo bakomeye mu mujyi. Deja iyo utangiye gukompara ukareba abandi bajyanywe n'abafonctionnaire, buriya narangiza kuri kiye, buriya n'umwarimu tu, ukamureba ukareba ubuzima bw'abarimu, warangiza ukareba abashike, bati umushike yari mwiza ariko bakundwa n'abakobwa benshi, nicyo kibi cy'abashike. Ikibazo cya shike nuko hari abandi bamukunda. Umukobwa neza akavangirwa akaza rero kwa pasiteri, ariko mu mutima yamaze. Uzi ikibazo umukobwa afite? Kutagira intumbero. Ujye wese muri uwo mwanya afite batatu arimo arajarajara, undi baramurangiye w'iburaya telefone, allo nitwa Mr Hegen, ntuye California, in fact actually ni mushiki wanjye wakumbwiye, ni mushiki wanjye wakumbwiye, so nukuri bakumbwiye kuri umugeni kandi ndarangije ndi Mfite masters muri engineering. Barya batatu bose ukabubegetse iruhande, kubura focus. None ati ibi navyo ni ibyahe, reka ndebane n'uwa California, byenda nazajyayo. Muri uwo mwanya muto gusa ubwenge bw'umukobwa bukaba butangiye kurota mu birere, aragiye muri Amerika. Ayiwe ni ukuri, ariko si uwo ninde wakumbereye telefone? Hari mushiki wanjye witwa Silvia. Ngo banza mubana mu bintu bya nabinginzi. Okay, yes, so Silvia rero noneho oya ni ukuri twebwe reka twe tubanza gusenga. Nanjye I have a pastor here, mfite pasteur, namaze kumugisha inama, twarabiganiriye, kandi na Silvia yarakumbwiye kuri umukobwa mwiza, sinigeze nanjye njya mu bintu by'abakobwa, so numvaga ari wowe umukobwa. Agatima gakubita bwacyo, ariko Silvia uwo muhungu ninde? Mfite amafoto ye. Ukamusanga yicaye ku kidiva kinini mu nzu z'i Buraya, n'igiteleviziyo inyuma ye kinini, hanyuma ati yewe Imana dusenga irakomeye, Imana dusenga irakomeye. Icyo gihe aho kubera kutagira intumbero, kubera kutagira iki intumbero, noneho ugatendeka abahungu bane bose. Uyu ukamubwira ko ndabisengera, uyu nguyu iwacu ntibarabyemera, uyu nguyu mu by'ukuri yewe sinzi nzagusubiza. Naho uriya wa California email muratangiye murandikiranye, abandi kuracumbika ishuri ya murandikirana, nohereza ndi mafoto, kohereza nawe kohereza yawe, yarangiza ati so ndakohereza haje ufite passport? Bigeze muri passport. Mbega Imana! Icyo gihe ntubaza Imana, ujya ku murenge ugafata identification y'ibanze, deje kurashakisha iki passport kuko ugiye he? Naho ugiye guhura n'umudivorce yamaze gutana n'umugore we, uruwa kangahe? Igihe cyose muza mwitondera offre ya mbere mu buzima. Offre ya mbere umuntu ntazapfa kuyivamo, urashishoza. Igitekerezo cya mbere wajyanye mu nzira, iyo ukivuyemo uhura n'ibindi.